yago n'umuririmbyi mwiza mbere yuko aririmba akora album cyangwa za mu muziki twese twarabangaragaza kuririmba buri muhanzi wese uri muri campaign yaba mu depute cyangwa ari hose afite iyihe nyungu inyungu ya mbere kanye kubwira none aha ngamuntu arajya kuri internet yashyiraho ibintu bye yabona bikunzwe akumva yuko ari uwadanje kuruta wa mukinga James waje na internet hari waje nabandi bose na ba Tom na ba Miss Jojo na ba Shane nabandi na internet nta kintu gihari indirimbo irangira nkamagara ari Sudi agamagara uri Karongi Riandre agamagara wose gutyo ku buryo indirimbo twaheze ako buryo Riandre no musaza bigezaho abantu bakera kadashaka ko bayora basezeneza abandi ariko nagari kuba bimeze buryo umuhanzi iki ntakora ni ibintu twarenze bitatu recording muri studio gukora video na performance ibyo bijyana na man televiziyo nkubisanzwe ibyo byose mane narabifite ariko aza kwisanga asubijwe down anavuga ko ari mu bintu yazize ntabwo sorry kananjye nkuhe work uzagiye numbarize icyo yakoreye industry ugitakore nk'abanyamakuru ukinzana ukinshyire ku meza umvuga utari ko ndebye ABCD hanyuma uzambwira ngo abatera mabuye ntibaza kubeshya abatera mabuye barahari Ben umuri yaraje muri anniversaire yanjye ate bavuze n'abamutumiye oya afite igihe gize ikibazo yari kuza The Choice Live banyita The Cheese this is The Choice Live ndi kumwe na big manager cyangwa se umupapa kuba asante imeze neza ndashimira imana ndanezerewe wambaye nka general ndi ntare ya Paul Kagame nawe uyobewe n'izindi cyangwa uri mu ntare nkuru ndi mu ntare nkuru kuko ndakuze ariko dufite intare nkuru iruta izindi zose naririmbere ari nyakubahwa chairman wacu naririmbere tuguriye dukubitaniye mu isabukuru y'umuhungu wacu ariko nifuza ko tuza kuganira ku ngingo zitageze kuri enye cyangwa se zigeze kuri enye ni ingingo turi bugene ndagenda nkubwira imwe tuyinjiramo direct turera kuri campaign deja ni nyinshi turera kuri campaign campaign urumwe wari kuri yose kuva 2023 yambajije ngo ibi twari turi Nyagatare arambaza ngo kuki nguko ibintu bi organized nka azif ibintu biteguye imyaka nk'iyo Amerika imaze ifite ubwigenge byabanga ndamubwira nti umunsi RPF ivuka nibwo batangira no gutegura n'amatora organization yatangiye so rero ibintu bimeze neza ku bahanzi uyu mwaka cyangwa iyi campaign y'uyu mwaka nibwo numva nishimiye abahanzi nyarwanda cyane bagaragaje urukundo bagaragaje ubushake na Mr. Chairman nyakuba Chairman nawe twereka yuko ari hamwe natwe so abahanzi rero barishimye nanjye ndishimye bakoze indirimbo nziza bazikoze ari benshi bitabiriye ari benshi no mu badepite twari hamwe nabo so urabona yuko abahanzi bamaze kumenya agaciro umukuru yaduhaye tukira mu gaciro bivugwa ko mu ndirimbo nyinshi zakozwe nanga bivugwa ko uvuga ngo runaka yavuze ngo aremukuya cyangwa se umwe mu bantu bo muri FPL ntagararemuka umwe mu bantu bo muri FPL yavuze ko kuri table n'itangazamakuru indirimbo nyinshi zimuzakozwe cyangwa zakorewe campaign cyangwa zakorewe muzehe ari abenshi bashaka ku appreciatinga abenshi atari abahawe akazi cyangwa ikiraka cyo guhimba izo ndirimbo urabyumva gute kuba umuhanzi asigaye agira abona nta muhanzi ugeze ahubwo ukiraga ngo akore indirimbo byavuye ku mitima yabo abenshi bazikoraga ndeba ndetse na benshi barazaga zinyoherereza bakibaza yuko hari ndi muri organization yabo uretse ko ntabwo navuga ngo ndi kure yabyo barazimangazereza arimo kurera ko nemeze ko uzakira abahanzi babikoze bayikuye ku mutima nta muhanzi n'umwe nibaza ko umuryango bwe ngo ugende ukore indirimbo rwari urukundo bakunda nyakubaha Chairman wacu yego baza kwisangamo bose abenshi bakoze indirimbo none ubu turi kubona icyiciro kimwe kiri kujya ku badepite abandi ukabona bari aho existence agiye kujya byorganije gute ni buryo bwo bwabo cyangwa organization abayikoze nimo mwazegera ukababaza ariko organization uko yabimeze ko ari ko kose nuko mbona umuhanzi nyarwanda yaho agaciro kandi yibonye muri campaign na bagaragaza amarangamutima cyangwa urukundo rwe akunda RPF cyangwa akunda na Paul Kagame buri muhanzi wese uri muri campaign yaba mu depute cyangwa ari hose afite iyihe nyungu
inyungu ya mbere kanyikubwira no umutekano aya mahoro no mu bumwe no kwishyira ukizana no kujya muri studio gakora indirimbo kararokora indirimbo nta kukubwira ngo sohoka mu gitondo kajyana kuri radio ejo bakayikina the choice kayikina ukavaho kaba umuntu wadanjwa kuri amafaranga ibyo bintu byose wakubwira ngo byishyura byishyura iki ayo mahoro nta na kimwe so rero ibi ngibi nibyo bikwereka yuko umuhanzi wese muri campaign cyangwa arimo kubikora nishimo arimo gutanga numunezero arimo gutanga binashoboka ari bavuze ati numva ranakora na album ivuga kuri nyakuba president chairman navuga ko urumwe mu bantu baba hafi ya The Ben sindi butinde kuri The Ben cyane ariko numwe mu bantu bategeze basohora indirimbo ntago ntago igikorwa kirarangira nta nubwo turagira ku wundi munsi Your daddy. It's a hand. Nanjiza kuchwaza cha Ben. Ariko arabanza yita kukubita message. Reka nkusubize kimwe tore wagira icyo uvuga. Okay, banza kitse. Pass my brother. Thank you my brother. Wambaye neza first of all. Njenjerewe. Irango fe. Nibisanzwe. Irango fe. Nje mvuye muri campaign z'abadepute Nyarugenge. Impamvu natinze. Oya at least urahageze. Kukibaza yarambajije. Okay. Kwanza kucya Ben. Nkugira ikibazo na kimubaza kuri Ben. Ben uzamutegereze umuhereze mikoro. Thank you so much. Okay. The Ben muri yaraje muri anniversaire yanjye ate. Nabo bavuze n'abamutumiye. Oya afite igihe gize ikibazo yari kuza. Dore hano duturanye n'umumama we kabisa muri family. Hajya gukunda kuza kutureba. Okay. Manager meze neza. Ndamukugabije manager. Oya wimungabize. Bakwambeme. Uramu. Oya ndacyoyise rero. Oya turi kuganira. Urugo kutumira. Umeze neza se? Eh ndashimye Imana ndishimye. Alex ndishimye kubuje kabisa. Eh ndaje ahubwo na grosse mu gitari. Uzi mu bantu bantangaje mu bantu baje hano. Mana uzi ko Paxson yaje hano. Uzi ko Green P yaje hano. No no. Uzi ko abana pere dukwe kubaha muri iki gihugu. Yewe rero I really respect umuntu wese. Mbibwe Paxson. Mbibwe Paxson mwumva. Mu bantu nzubaha. Bafashe itafari kuri iyi industry. He's my big brother Muyoboka Alex. He's the manager wa Danje. Muyoboka Alex yarwanye namba ya Danje. Hari utumanage n'utumanage ariko uyu niwe manager. Apana wa manager ufite akabotike mu rugo kawe kakunaniye ufite n'agahanzi ke kakunaniye ngo ubaye manager. Twe dukunda umuziki. Yego nta kibazo. Urumva ikintu nimbe ngo I respect Muyoboka Alex. Bakubyaye ibyo byamvuga. None turi amasuku yandi. I respect his excellence. I respect my brother. His excellence, sorry. Paxson namumenye ari umwana mutoya yiga academy yitwaga Rwanda International Academy by that time hano muri eto wena pakte nabasanye na pakte hagarara hano wowe imeze nka hagiye uri uko ni interview uyu muhungu cyangwa uyu mugabo afite rap none umuntu twa David Bayangana namubwira turabona uyu muhungu uyu ni wa dance na pakte arapa mu giswahili arapa mu ruzungu kuva nicyo giye kugera uyu munsi Paxson arateshwa kuri hip hop. Kabisa. Thank you so much my brother. Kandi azi no kuririmba, uzi ko nandiririmba yes. Alex. Nubwo you know sometimes mwebwe aba bloggers bo mu YouTube aje mu provoke tuvuge na abantu bacu. Dukunda tukavuga kugira tubaye ama views yanyu mwishime urumva. Yego. I respect you brother. Thank you so much. That's very nice. Kandi mumbabarire kubinjye mu interview yanyu. Wewe nakibazo. Thank you. Thank you. Nwe munu wa manager Tom Close. Yep. Abo munu udasanzwe. Uzi Tom anari amumva. Yes, yeah, Alex ibyo warutangiye uvuga na uzi mbivuga kare ambajije ngo mbimbwiye iki kuba Paxson yaje muri anniversaire yanjye. Ngiyewe I respect umuntu wese wagize icyakora kuri no muziki. Cyangwa kuri no ruganda. Nicyo ari cyo cyose kwanza. Ikintu cyose ugiyemo ugomba kuba abakibanjijemo. Kubera yuko baba barakoze uruhare rukomeye kugira ngo ubisange bigeze aho bigeze. Bitabaye ibyo twajya duhora tumera nk'umunyururu w'igare. Urabona umunyururu w'igare urakomeza ukagenda nyira uwicaye haragenda ariko ukakomeza wisubiramo. Bivuze ngo igihugu cyatera imbere ariko twebwe ugasanga entertainment turacyari hamwe ko ntabwo nubaha Muyoboke ntabwo nubaha Paxson. Ejo nanjye nzaba Paxson. Mu myaka 10 iri imbere undabe Muyoboke so bivuze ngo nanjye ntago bazanyuba kuko ntago nubashye wabanje so rero we have to respect elders ibyo ugiye kubereka ukareba Bebe Cool Bobby Wine Chameleone muri Uganda Juliana byadutera twese kuvuga ngo uyu muziki reka twubahane whatever amakosa dushobora twakora muri industry cyangwa byose ntibikuraho itafari umuntu aba yarashyizeho kuri industry kugira ngo itere imbere nitumara kubimenya twebwe nk'abanyarwanda
n'abandi bose n'abandi b'inyuma bazabasha kubaha kubera generation nini nkuru usanga dakorana n'intoya ni ka kantu kaburamo ka respect kuvuga ariko uyu muntu reka mushaka nakuze mwumva mushaka n'ayo ndirimbo dukomeze naho ubundi music irimo iragenda ijya mu nzira nziza gisigaye se nokumva yuko tugomba kubahana uwo ari we wese simvuze yuko ukoze amahoso azaduye tuyacicika kubera yuko ari umuntu mukuru no ariko bigira umuntu mukuru agira n'ukuntu ahanwa uraza arabiye mu rugo sibyo umwana koze ikosa bahita bamubwirira ngo mubashyitse ariko iyo umuntu mukuru grand frère akoze ikosa cyangwa grand sœur mukuru bamushyira ku ruhande bakaganira apana guhita bamuhanira mu bana exactly sinabyita nka kwakundi kuvuga ngo ikosa cyangwa se wakoze byinshi byiza then haziye amagakosa kamwe bibaye amakosa byose kandi byo twavugaga hangaha urumva iyi industry yacu tugerageze kureba muri perspective ivuga ngo ariko se harya turuvuye hehe tugeze hehe none hanga umuntu arajya kuri internet yashyiraho ibintu bye yabona bikunzwe akumva yuko ari wadanje kuruta wa mukinga James waje na internet hari waje nabandi bose na ba Tom na ba Miss Yojo na ba Shane nabandi na internet nta kintu gihari indirimbo irangira nkamagara Risudiza agamagara Karongi Riandre agamagara wose gutyo ku buryo indirimbo twaherereza ku buryo Riandre n'umusaza bigezaho eh bano bakera kadashaka ko bahora basezeranye abandi maranje n'igikomeza ku Ndakanda gusobanura. Araza no kwidusobanura nyina tubwire uko bimeze. Aza kugaragara abyihakana. Icyo kintu kivuga iki? Kwerako yaje kwitagaragaza ko adakeneye manager ahubwo akeneye umujyanama. Aha, ndakanda gusobanura kugira ngo banze ubyumve. Urabanza gusobanura manager ni iki? Mu interview nakoze zose ntabwo nizo bango ni manager wande? Yeah, wa Marina. Narababwiye ndimo ndafasha Marina gukora comeback. I'm still ndumunda cyabihagararaho. Marina n'umuhanzi kazi mwiza. Cyane. Mwabonye ejo bundi mu madepute aririmbyeyo ibintu yakoze. Ari kumwe na Carifan Govinda. Aha. So rero Marina kuba none hanga nkubwira nti ndimo yambwiye ko agiye gukora comeback nziza. Reka. Yego. Yego. Yakoze comeback nziza. Reka dukorane, reka mufashe. Kuko inzira zose ucamo kugira ngo muziki wagere kure ndazizi. Je ntabwo ndi umuntu waje muri musique ngo ngende gutya gusa nari kureko naje nkunda umuziki nkunda abahanzi b'abanyarwanda intambara twarazirwanya muzaze tumbaganirire intambara zo gukuraho baragadi n'abajuriana nabande bose kugira ngo none hanga twe dufite umuziki wacu wumva mbaganirire uburyo nagenda nkajya kuri buri nyiri radio nkafata nkajya gushaka nyagahere ntamuzi nkamubwira ko umuziki wacu nyagahere ni nyiri ukanamutinyuka kuno yarameze icyo gihe ntabwo reka kujya kuganiriza umuntu umuziki wacu aho urimo kujya cyangwa kumwereka ibyiza dufite ntabwo ari ugusuzugura ahubwo ni ukungura ubwenge wowe utari uzi ko abahanzi b'abanyarwanda barimo bahari hari n'andi maradiyo ntakubwiye ajya kubwira abanyamakuru bayo sinaza bababwira akababwira ati nimukine umuziki wabo w'abanyarwanda abantu ntabwo bawumva ariko nuranga nibo bafana ba mbere so ibyo byose rero ni ibintu nakubwira yuko kugira ngo na Marina tumufashe ni rwa rukundo twavanyiriya kugira ngo azamuke so tukira aho ngo ntago guca mu ijambo ariko ubona Marina yigize yigize kugira navuga move yahatari aza kumera nk'ugiye down ubona byatubene management yagize ibibazo kabwo kwagize ibibazo ku management yavuyeho ntago the men gihari uyu mukurikirane kandi the men ndanabashimira badrama ari umuntu w'umugabo kubera yuko wafashe Marina Austin akimara kumubona ko afite talent aramufata kuva ku ndirimbo ya mbere kugeza cyagiye cyose twamubonaga hit after hit so rero badrama cyangwa management yitakiriho badrama agiye kuba muri Amerika urabona umwana byaramugoye sana ari n'amara n'abantu namwe nimubona Marina mujye mubona ko ari umuntu w'umuhanga ukeneye yuko imiziki tuyipushing ariko nyamara Marina wavuga ko ari indi ngingo yazize y'uburyo bwa performance ari byo bavuga ngo by'umuhanzi mwiza ibyo reka maze mbigusobanurire habari utuntu twinshi cyane ndi kuvuga mutwa wagaragaza we mu byavuga we ashobora ko byumva ariko jyewe ngaragaza yuko Marina bari mu maboko ya management yamureze kuza mureka nkubwire mujye muvuga ngo natandukanye n'umuhanzi ahita azima ariko nagari ko babimeze buryo umuhanzi ikintu akora ni ibintu byarenze bitatu recording muri studio gukora video na performance ibyo bijyana na interview nk'ibisanzwe ibyo byose Marina yarabifite ariko aza kwisanga asubizwe down anavuga ko ari mu bintu yazize ntabwo ari gusubizwa down kuba management idagihari cyo kimutera kugeza kuri isaha kuba icyo gihe ndabyumva bad drama yaragihari ndabyibuka
Ndashima cyane kuba ibimaze gutambuka na manda zitambutse za nyakubahwa chairman wa FPR Inkotanyi Paul Kagame none ndi kwibaza kuri manda ikurikiraho nitugendere kuri politique cyangwa ibiki imyidagaduro nyarwanda mu kinyarwanda urabona he muri manda ikurikiraho dore impamvu rero no kwamamazanya kwa chairman w'umuryango twagiye tu mwebuka Alex nagiye mvuga nti kuba bireba nkunda kwandika mvuga kuba bireba tutagira ahantu tubariza umuziki yego kwashima ne muryango arabireye kuno muziki umaze gukora umaze gukura abona abahanzi imbere ye wabonye kuno abana bazi namwe arabazi ntago nari ntago abantu bose bimvisha cyane arafata adushyiriraho ministeri ya art y'ubuhanzi yonyine uko mu myaka yose yabaye urwanda rwabaho nta ministeri y'ubuhanzi kugeza tugira ariko yafashe ishyiraho muhanzi utahaguruka aho ngo tunajyane na gakenkejo tujyane bumbogo ntusige tujyane kurya sho kicukiro muhanzi uceye kora iki ibi ni ibintu nkwereka yuko we aturebera kuraho tutareba ahisome ministeri y'urubyiruko kuri ubikore narwo ruri mu buhanzi cyane ati irimo amafilimi irimo ibiki byose aduhaye ministeri impamvu utamwamamaza utamuvuga ibyo twasabaga kuva ryari wakabyumva na mbere yuko na imanda iba akabudushyiriyeho mwabonye abana batoye bitwa ba Sam Zubi Comedy agiye yaratinyutse ashaka kujya mu nteka arakubwira mu bintu ashyize imbere aravuga ati n'ubuhanzi icyo nicyo kikwereka kandi nta nasiyo no muri kampeni za FPR n'umunyamuryango wa RPF kuva abanyamata ibyo byose rero uhuhaho bita ku ruhu aha nimba mbona nkuriya waje byose ni ikintu gutinyukwa nyakuba chema n'umuryango yaduhaye kugira ngo dukomeze natwe n'ubuhanzi kuko niba tujye muri Rwanda Day bakajyana abahanzi nibikwereka yuko nyakuba chema yashimye nibo aho ari buhure n'abayobozi runaka hagomba kuba hari umuhanzi nyakuba wamushimira iki yaravuze atari kuri byose ko mbona bihari ubuhanzi kugira ngo bugende neza agashyira ishuri ryo kunyundo ishuri ry'umuziki niki cyatuma tudahereza nyakuba chema amajwi tukamwongera iyo ngiye kumuvuga mba numva umunsi umwe nza ningira amahirwe nkahora nawe nzamugira nti barakoza nasa nkitahira kuko uyu muziki hajugo ntagura ahora nawe tumaze guhura inshuro nyinshi ndavuga amaso ku by'umugati bimeze bite ntagura agira umwanya wo kumuganira ntago byari bya yego ariko ziko bitugiye kimwe kizaza one day hanyuma nabaza ku ntumbero cyangwa ku ntego nziza iri imbere ku bahanzi ndumva ntanyuzwemo neza sinzi nimba ari ikintu wamfasha kubera ko ndumva
turagiye hari ibyarangiye hari nibirangiye nibyo narangiye kukwereka niba niba twaramaze yamaze gushyira ministeri irebana n'umuziki what next nibikorwa remezo kora kudufite yatwakiye arena Stade Rouzouye. Yusumbo harimo harimo basket harimo ariko bakaradutiza tukajya gukoreramo ama concert. None ubu rero ndavuga nti manda itaha buramaza twakira n'ama theater cyangwa ama hoteli dukorera ama concert hano ushobora gukora ukageza na mu gitondo kubera ko akenshi usanga noise pollution usako. Ibyo ari ibintu byinshi kubwira abashoramari bakaza muri muzika kugira ngo bashyire mu mafaranga. Nsigaje ibibazo bigera kuri bibiri ariko kimwe nakibazamo ibibazo bibiri. Ikindi kibazo cya gatatu ngiye kubaza Stade Amahoro tuyiteganyiriza iki cyangwa turayiteganyiriza iki? Ibintu iri kugera. Stade Amahoro ndashaka ko tuyivugaho gatoya n'imipango ubona ikwiye na standard ikwiye abahanzi kugira ngo baze kuyuzuza cyangwa kuza kubasha kuyiperformingiramo ntibagire igihombo cyangwa se ntibabure abantu. Tujye tugana ahantu biti Musanze umujyi dufata akari wa kabiri mu gusupportinga Kigali ahantu uri kubera ibitaramo bigahagarikwa hari uri kubera ibintu bimwe nyine habangamiye umuziki ubwo turahera kuri Stade Amahoro. Stade Amahoro bayubatse ni football by the way yego ariko na concert yaberamo kuko zibaza kuberamo warabibonye kuyuzuza rero kw'abahanzi abantu bahoraga bibaza ngo eh ngo ninde wakuzuza arena usora cyafite ingingimira ko ntabayuzuza ayujuje harya ni bonye no ben yarayujuje harya ben yakoze igitaramo cya one man na melody yarabikoze yeah ben yarabikoze avuye muri America 2017 yes eh ah ina ya byabyagiye urumva namba ko turi gusoza kwa hanzi ku kibazo cya Stade Amahoro yeah so abahanzi bagiye bakora muri arena tukahere kuri arena kandi bitari bizwi ko yakuzura twese twaje gutera 10 bizava he mbonye arabikora 2 times ari numugosko kora doki gara arabikora hari ndi mwana twa Krizo yarabera bikoze Krizo ndabara kandi hose buri yo hose buri yo I think mbandi yo n'undi muziki nyarwanda yeah business yanjye maze kwikora wa mugoroba mbona nta kintu nakora comedy n'umuziki njye nkabanza nka haseka ngaruka cyangwa n'ibiro muziki so ibyo rero na stade birashoboka cyane asabwe kireyo kuba hanze no ku mu bisabwa turabana turebe kuko nare n'imwe turera kwera kwirahenze irahenze cyane aba batayikoreraho reka tubanze tuzarebe nawe tubanze tumenye ibisabwa kuko uraho ni stade iri ku rwego mpuzamahanga cyane ntabwo ariyo kwisukira ngo tugende ntabwo ari ugupfa kwinjira yego cyane ko abanza amaze kwiperformingiramo atari batarenze batatu navuga ko umukuru ni The Ben na Ruti Joel na Knowless muri stade yego nabwo ni ku munsi uki nabasa ntabwo urabona biriya nimukwite muri performance kuko wari umunsi wa wame ya wari umunsi urumva abasirikare bamaze kwinjira ntabwo abahanzi n'uko bari komeza kuririmba kandi bande ame ifite ame bande ya ni kuvuga ngo uhita uyoboka yego ibyo rero abaje imbere bari bahari ariko hari some techniques zabayeho bituma abanza mu moda perform ariko turabizi ko tuzayiririmbamo muri cyane n'abayiririmbyemo murabyibuka so bazayiririmbamo kubera ko uyu musaza afite ibintu byinshi ateganyiriza yaravuze ngo ibyinshi byiza birenze ibingibi twabonye ariko ndacyari gufacinga ku kibazo kigira kiti umuhanzi none harasabwa iki imbaraga zawe zihari zo gukubita arena ikuzura 10,000 haje 25 dore icyo maze sabe mwebwe kwanza mwe mufite izo microphone yego yego mubanze mwereka abanyarwanda sike bakunda umuziki wabo cyane kurusha abanyamahanga yego mubanze mubereke umuhanzi ushoboye gukora byiza mwiryamire umuhanzi kubera ko atakugezeho kandi wajye gukina Chris Brown wajye gukina wa Davido cyangwa wa Bana Boy umuntu wakoze umuziki cyangwa umuntu wakoze umuziki mwiza w'umunyarwanda ni mukureyo mu gukine mu vuge mu muzana mu hereza interview abantu bamumenye ibyo byonyine bizatuma umuziki wacu n'abahanzi baba benshi kurushaho yabanje babaye benshi buryo umuziki uba wakuze iyo bakiri bake ari umwe mubona buri munsi ntabwo umuziki urimo gukora icya kabiri ndimo nasaba abo bireba ngo namana ba ministeri minisitiri nyakubahwa honorable minister ntuma twishima nabo mufatanye kubera na ministeri state minister Sandrine n'abandi bose barimo babanze bite ku muziki w'abana b'abanyarwanda kuko umuziki umaze kugera mbere umaze gutera imbere nyuma umaze kubona muri campaign ko kinga nyamusa bajya kuri stage ukagira ngo ukajya kubona muri VIP barabaragura nyuma bagahaguruka bose bagahaguruka birani byishimo bikoreka ko umuziki byishimo so babigura iki
ntacyo babigura so bagerageze ibyo byose bite ku muziki ndufite hano dukorera ibyo bintu byose bazabirebe nkuko nyakwa chema n'umuryango yaberetse akavuga tariko nibi biko bimeze dore mbahaye ministeri nabononeho ndabashimira kuko usanga ibintu byacu babirimo bona minister birimo kenshi yaje muri comedy yaje mu muziki n'umunye muri gitaramo cyaya hose ibira ni ibintu bihereje umuhanzi abahanzi naboreje cyane cyagatatu muhanzi wumva yuko urimo guhanga kugira ngo abantu uryohereza abantu cyangwa famiye yawe watakaye kora umuziki uri professional umwumve jone na Tanzania badempo ndi barahamugira bati melody nziza melody nziza kwandika bisigaye mu Rwanda ikigali honye ako twa twarusha gukora business so mukora umuziki mureba business muhanzi utekereza yuko uzi gukora wenyine n'abantu abanze cyane cyane nibumva ikintu kitwa business mu muziki babumvaga ari impano ngarika impano imana yaguhaye impano imana iguha blessing kugira nawe blessing abandi yego so rero kugeza kuri sambwira umuhanzi wowe n'Imana yaguhaye impano isakaze yari guhaye ngo itange mu bandi kwitanga mu bandi maze na Bibiliya barazitugurisha nkase hanyuma ikibazo cyanyuma ngiye gusorezaho hamaze iminsi isaga y'umuntu akita wari umeze neza mu muziki kuva agitangira ariko aterwa amabuye bamwita Yago Pundatse ariko kano kanya ari mu gihombo cya YouTube channel ye aho yahakinzwe akaburaho na email ye kuva ku muziki kuva yagatangira kuri Sowejo kugera ubu ngo bahari guterwa amabuye kubera ko rimwe na rimwe bivuga ko yashinjwe umuziki ikavuga ko yashinjwe iki uravuga iki kuri yawe nkansubiza kuri iki baba yago numuririmbyi mwiza mbere yuko aririmba akora album cyangwa za muziki twese twaravanga yagwaza kuririmba urabyibuka yego kuri Sowejo cyane cyane burase Sowejo mbere kwa kuna yajyaga z'umuhanzi yaza akamufasha akamubacking twese twavugaga ngo iki ngazi kuririmba byagiye ubu none ahangaha so reka nange nguhe work uzagiye numbarize icyo yakoreye industry ugitakore nk'abanyamakuru ukinzana ukinshyire ku meza umvuga uti ariko ndebye ABCD hanyuma uzambwira ngo abatera mabuye ntibaza kubeshya abatera mabuye barahari ariko n'abayasama bayagura kuri we barahari icyo nshaka kuvuga ni iki rero ku bibazo yaba arimo ibyo ari byo byose ko bahakinze icano bazi buri bintu byacupanya ntabwo mbise nivugiraho bakabahakinga nibyo navuze ariko ntabwo mbize ukuntu bigenda ariko yewe Yago naramwegereye turaganira ndashaka n'ubu n'abanyamwe ndababaza Yago yakoreye iki industry wowe ubibona uti no ndagutumye none utaje kumva ngewe okay ngewe urantumye marari fatiye imikoro ariko hari ubaze ubaze buri muntu wese hari ikintu ari kandi uvugeho bivuga ko ashinjwa ntabwo ndivuga ngo abanyarwanda bamushinja reka ngisoze umva nkubwire okay ibyo twe tumushinje umva nkubwire ngishyira mushinja wowe nje ndikwibaza nyine nakubwiye ngo ndashaka kujya kuzafata mikoro ya the choice ugende ubaza no abona bafite ibibazo nawe cyangwa n'abaturage ariko nta muntu arameshinga ngo bafatanye ikibazo none se imijugu jugu ndimo kuvugira avuhe nima nawe meshinga arayiterwa cyane cyane bakamushinja ko ngashobora kuba afite ikibazo kibi cya navuga cya depression reka myite bro kiyungamana n'ibitekerezo bro ko nkubwiye ngo uzagenda ukora ubushakashatsi mpaye umukoro yego hari muzagaruka tuzagaruka umubwiye ariko nakoze research sanga gahunda zimeze gutya bambwiye gutya na gutya nzaguha igitekerezo cyanjye urakoze cyane manager ndagushimiye byatari ariko mbere yuko ngushimira nkumbire kugira ngo ugende cyangwa se dukomeze izindi gahunda ikintu kimwe ugenera industry nyarwa cyangwa message ugenera abantu bakurikiranye the choice life taba ku muziki cyangwa se kuki cyose icyo the choice life ikigano cy'isibo imagine kiri hano hejuru bizigenga bizuko mbande the choice simba na isibo eh ni urumva reka ubikirikira karagaciyemo reka ntanga iyi message muhanzi umuntu muri creative industry duhagurikira rimwe nayo nka ku itariki 15 twibuke gutora turiho hari igipfunsi dushyira igikumwe duhereze chairman wacu nyakwa Paul Kagame gukomeza gufata inkoni iyo bayikino gihugu dukomeze umuziki wacu ukomeza gutera imbere creative imari gutera imbere yaduhaye ministeri ibyo nababwira bashobora kwita babizi ndetse n'ibikorwa remezo by'imindagaduro bihari icyakabiri muhanzi muto cyangwa mukuru ran iga kubaha yabari mukuru yabari mutoya kugira ngo industry yacu igire n'abakuru bayikuruye bayibona ivuka kugeza uyu munsi icyanyuma ari cyo ntegeraho abo bireba bose
dukeneye inkunga yanyu kugira ngo music industry yacu ntitukazane bana boy yaduhenze ahubwo tujye tuzana umuhanzi w'umunyarwanda babarira mite mbarukira aho ngaho ukira aho ngaho hari akantu kara akanyuma ariko reka mvuga akantu kamwe bivugwa ko nubwo reka nkavuge twagiye tukanyoroshye oya ngarumva reka mvuge kamwe ko nyine kugira ngo tukavireho rimwe wavuze kuri ministeri ya arts ariko bivugwa ko nubwo minister navuga ngo utuma twishima hari ikintu tuzuza kuba hanze aka kanya taramara nige ndavuga ikijyanye na finance amafaranga nubwo tutumirwa abahanzi tugatumirwa tukajya hariya nibiki byose ngareka amafaranga naga ariko hehe se ndavuga ava muri ministeri amafaranga support ya ministeri ku mafaranga reka nkubwire hari ikintu ushaka kugira ngo mbanze mbabwire ministeri ntagari bank ministeri ntagitanga amafaranga ku muhanzi individual ari igikorwa runaka yatanga kuri gute habaye kuvuga ngo fete de musique aho ministeri iraza inganzo urukerereza rugiye hanze kuduhagarira no muziki hari amafaranga ministeri bagenera cyangwa ubundi bufasha bagenera no siyo bagiye hanze baza ko nta kintu bakurayo babifatire hanze gusa cyangwa tugume ni Kigali tuvuye ngo nimba yampana afite igitaramo nimba afite igitaramo hari ku ministeri nago ministeri itanga amafaranga kuri ubwo buryo ishobora guha recommendation ikwemereka kugira ati uyu muntu mudufa bumufashe mumuhereze ka Kigali akore ibyo bamuhereza arena ndibona kujya arena bayihaye mu maboko y'abacuruzi ibyo niyo nshaka kujya maze kubwira ishobora kugubwira ati mumufashe tumitumeye concern kabyo tukungu ariko mujye mubimenya nta ku ministeri ifite budget yo guhereza umuhanzi Philip Peter kwe umuhanzi Philip Peter yego Philip Peter naga umuhanzi n'umuhanzi nyamara n'umuhanzi no mudije Peter so Peter no umuhanzi uririmba se eh eh sinarima sinaririmba aranima Peter Uravuze ngo Peter Uravuze ngo boss ntaririmba boss wawe ntaririmba ah maya nkanje ko boss aririmba aranima yego wewe wajya barawo tuzo kuvuga ngo yabona ntabwo uririmba uri umudije mwiza yego ariko naho uzakubwira abadije bakusoreho uri umu bamusorera bamu bamurusha bamurusha abigireho Peter ugomba kwicara ukiga yego ibyo ni bya Skype ariko ni muri kamera yikoresha azi niwe mu DJ mu Rwanda shimira mu badije bose bakorana n'abahanzi abishyiraho umutima akabishyiraho ubwenge akabishyiramo amafaranga abahanzi bakabiprofitiramo thank you so much Peter ya nabandi bazabirebereho njyamo nababigera batyo bakabikora bakagerageza bamarino hari turi mu nyamara tw'amatora nabandi bakora ahereza hiti umuhanzi iyo ndiri umuhanzi akayikoresha akabona amafaranga thank you so much nje jakubwira ndagushimiye cyane urashimira so n'indirimbo yawe ahubwo uvugira turamushimiye umwanya we bose rega mangomba kumuha mubera urajya ngo niyakane bose urumva so rero cyangwa shakubwira n'iki ntabwo ministeri itanga amafaranga kuri ndi video ku muntu ariko se ntibikwiye manager ntibikwiye no iyo structure ya leta icyo bivuga ntumugabo ngo niba ministeri ya sport manager niba ministeri ya sport igira ngo cyo amafaranga akavanga ikipe y'igihugu ikipe zimeze gutya Ferwafa baga supporting yego ndabyumva ariko bagira amafaranga bagina amakipe za Perez ariyo zandi nta mafaranga ministeri ziha nuzo zibyo bizo bafite igikombe baharanira bazagitsindira bakayabona icyo se ugiye ngo ni cya ministeri nta cyo ministeri ariko nyine nayo ifite makabo mujye mu informa maze umva nkubwira niba ministeri manager niba ministeri bahaye stade nibashya kujya kuvugira ngo mugabanyirizwe byibuze nka 80% ibyo bintu uri informa ukabanza ukabireba ukavuga utari ko ministeri zikora gute zitanga amafaranga byageze gute kuri ibintu bishinzwe ibi nibi nibi uzagira uwe informe cyo ushaka mba kubabwira numara kubibona n'uburyo bikora kuko narokaso zisigaye zikigoye kandi reka nkwereke umuhanzi iyo amaze kushyira hanze album aba yabaye umucuruzi nose ubwumva ministeri zagiye gufata abacuruzi ijya kuba amafaranga no ibi ni ibintu ushaka kujya ngo manze mu ariko se manager nimba abahanzi batari bworoherezwe ntabwo n'umuvugizi wa ministeri icyo nasabye ministeri rega uri umuntu w'umuziki uzi ukuntu byahereye n'ukuntu icyo nasabye nyakuba minisita na state minisita n'abandi bakorana yongeyemo n'amafaranga ni ukutuvuga ariko ngiramo amafaranga ahubwo se yadushakiye aba investor nkuko twagiye kutwazana baza bakubakaza arena n'abandi igashaka aba investor bakatwubakira batuma gukorera hadahenze ku buryo umuhanzi w'umunyarwanda agireyo akisi ese ahahari kandi kugeza kuri saba araduhaye haracyahenze ariko harahari yego haracyahenze ariko byaguye koroshwamo kugira ngo umuhanzi aze kugira uburyo yoroshyerezwamo bariya ko bahaye abacuruzi abikorera ku giti cyabo ngo akuremo amafaranga yubatse n'iriya nzu nirwo rugero ngo uhaye baramugoze uribaza yuko urabirakwiye ko bamugonga urumva uribaza yuko ayo mafaranga azahabwa umuhanzi kandi ministeri idafite bajeti y'uwo muhanzi
kuko ministeri nakubwiye ngo ni ubuvugizi bwacu kugira ngo tuvugarire muri bari abantu kandi ndakubwiye ngo baduhe ministeri byatangiye gukora ministeri namara n'amezi ane reka dutegereze tubaze turebe kuko hari byinshi twayisabye twagiye dukora amanama tubwire mutuvuganire n'abaterankunga muhura nabo aba investor mu bakangurire kuza ku investinga mu muziki wacu ibyo ni bishoboka ndagushimiye cyane kabisa urakoze cyane yes thank you manager yes ndashimiye cyane bya hatari ndacyari the choice life anyita the cheese dukomeze dukurikirane the choice live thank you the choice live